Ndagusuhuje kandi ngwaye ikaze. Wowe udahwema kudukurikirana mu biganiro bitandukanye tukugezaho inkuru zitandukanye, comedy nziza cyane ndetse n'ibindi byinshi. Televiziyo yo ni 116 TV Ndiga Bika Boss. Uyu munsi twabateguriye ikiganiro cyiza cyane kivuga ku rukundo. Murabizi ko urukundo ni ikintu gihora mu bintu byose, haba mu nyamaswa, haba mu bantu ndetse no mu bindi byinshi. Niyo mpamvu nka 116 TV twicaye hamwe kugira ngo tubabwire ku rukundo. Ese waba wibaza impamvu abantu benshi bakundana ariko ntibarambane? Ukaba ukundana n'umuntu ariko ejo mugatandukana, wareba impamvu ibiteye ukayibura. Ukaba ukundana n'umuntu, ugakundana n'umuntu imyaka myinshi ariko nyuma y'iyo myaka mugatandukana. Ese waba wibaza impamvu abantu benshi bakundana ariko ntibabane? Niyo mpamvu nka 116 TV twicaye hamwe tubategurira ibimenyetso bigera kuri 5 byakwereka ko uwo mukundana mutazabana mu rukundo, dore ko ariyo ntego ya benshi. Murabizi neza ko iyo ukundana n'umuntu nta yindi ntego uba ufite usibye kubana nawe mu gihe kizaza, ubundi mukabyarana abana, haba hungu ndetse n'akobwa. Ngwaye ikaze rero, wumva ibimenyetso 5 bizakwereka ko uwo mukundana mudashobora kuzabana cyangwa se mudashobora kuzazashyingirwa. Ndiga Bika Boss, ngwaye ikaze. Ukuri guhari kandi koroshye cyane kumva ni uko urukundo rwose uzajyamo rutazaba ruganisha ku gushyingirwa. Kuko bibaye iby'umuntu n'igihe babara mu rukundo akundana n'undi ngo nyuma batandukana, ahubwo bakundana bahita banabana. Nk'uko hari abakundana igihe kitari gito nyuma bagatandukana, ni nako hari n'abakundana ariko bikarangira babanye. Ibyo nabyo ntitwabyirengagiza. Hari ubwo ushobora kwifuza kubana n'umukunzi wawe ariko nabishaka ibintu bibabaza cyane mu rukundo. Rero twifashishije urubuga rwa Love Note tugiye kubereka bimwe mu bimenyetso bishobora kugaragariza ko urukundo urimo utazigera rukugeza ku gushyingiranwa n'uwo muri gukundana. Nk'uko nabibabwiye haruguru, izo ntego twaba tugiye kuzavuga cyangwa se impamvu 5 zishobora kukwereka ko uwo mukundana cyangwa se nubwo mwamumaranye imyaka myinshi ariko nuwumva izo ntego uzahita ubona ko, cyangwa se nuwumva izo mpamvu urahita ubona ko uwo mukundana mutazabana. Intego ya mbere cyangwa se impamvu ya mbere iragira iti nta ntego. Murabizi ko ibintu byose wakora mu buzima bwawe bitagira intego biba bigoye kugira ngo uzabigereho. Niyo mpamvu ikintu cyose ugiye gukora bisaba kubanza kugira intego, ukavuga uti mu myaka 2 nzagera kuri iki, mu kwezi kumwe nzagera kuri iki. Ibyo ngibyo bizagufasha kuba icyo kintu ushaka kugeraho uzakigeraho vuba kandi bitakugoye. Niyo mpamvu rero mu rukundo gukundana n'umuntu mudafite intego ari uguta inyuma yahuye cyangwa se ntacyo bizabagezaho. Aha rero sinihurije mvuga intego yo mu bihe birebire. Urukundo rutagira intego ubwarwo ntirwazakugeza ku mubano w'ibihe byose, kuko kurushinga nk'intego kandi ikomeye. Rero iyo abakundana bombi badashyize hamwe ngo bategure ejo hazaza habo bari kumwe, bigaragaza ko nta gahunda yo kubana mu rukundo rwabo, cyangwa se nta gahunda yo kubana ibarimo. Iyo akaba ari impamvu ya mbere izakwereka ko urukundo rwanyu cyangwa se uwo mukundana mutazabana. Impamvu ya kabiri, gushingira ku mibonano mpuzabitsina gusa. Murabizi ko urukundo rw'iki gihe cyangwa se abantu benshi basigaye bakundana ariko umusore cyangwa umukobwa bagamije kuryamana gusa cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina, nta gahunda yo kuzabana igihe kirekire ihari. Rero niba uzi ko nawe uri mu rukundo ariko uzi neza ko ugamije kuryamana n'uwo mukundana gusa cyangwa se ugamije gukorana imibonano mpuzabitsina, iyo ngiyo nta ntego urimo, cyangwa se ibyo ngibyo bitazakugeza ku gushyingiranwa n'uwo mukundana.
mpamvu rero habaho inkundo nyinshi zitandukanye zishobora gufatwa nk'izishingiye ku mibonano mpuzabitsina gusa, aho usanga kuryamana n'uwo mukundana bifatwa nk'intego nyamukuru y'urwo rukundo, bisa naho aricyo kintu gikomeye kibahuza gusa. uru rukundo nta na rimwe ruzigera rubateza intambwe yo kubana, kuko birumvikana ko intego zanyu ziba zaramaze kugerwaho nta kindi gishya. Murabyumva ko niba ufite gahunda ukundana n'umuntu ariko intego yanyu ari ukuryamana gusa, mudashobora kugera ku mubano wanyu kubera ko intego nyamukuru muba mushakamo mwayigezeho. Rero impamvu ya gatatu ishobora kugufasha kuba cyangwa se ishobora kugufasha kumenya yuko uwo mukundana mutazabana, akaba ari ukubana mushwana. Urabizi ko bajya bavuga ngo nazibana zidakomanya amahembe, ariko hari ugushwana buri munsi, umunsi ku wundi, isaha ku yindi, uko muri kumwe mushwana. Ibyo ngibyo bizakwereka ko mu rukundo rwanyu nta gahunda yo kubana ihari. Niyo mpamvu niba ufite uwo mukundana, gerageza wirinde gushwana nawe umunsi ku wundi. Simvuze ko nimushwane kuko nazibana zidakomanya amahembe, ariko gushwana umunsi ku wundi, isaha ku yindi, ibyo ngibyo bizakwereka ko nta mubano mufitanye uzaramba. Kuba wabana n'umuhungu mukundana mu nzu imwe ntibiguhesha kumubera umugore nk'umukobwa mwiza. Menya ubwenge, kuko uko mubana ejo yabana n'undi nk'uwo nawe wabana n'undi. Kubana mushwana uyu munsi, ejo mugakundana kubera impamvu nto, yarangira bikarangira uko ntabwo ari urukundo rutekanye rwo kuba wabana n'umuntu igihe cyose mutaragira igisubizo gihamye ku gushwana kwanyu kudashira. Urumva ko rero mu rukundo rwawe ushobora kuba wakwirinda gushwana n'uwo mukundana umwanya ku wundi, isaha ku yindi, umunsi ku wundi, kuko bizagufasha kuba ugera ku rukundo rwawe, ukuba wabana n'inshuti yawe mukundana umunsi ku wundi. Impamvu ya gatanu izakwereka ko uwo mukundana mudashobora kuzabana cyangwa se mudashobora kuzarambana, kumva amabwire. Murabizi ko abantu benshi mu rukundo, nubwo mwamugitangira gukundana, ariko mukabasha kuba ugenda wumva amabwire y'abantu runaka, akakubwira ati umukunzi wawe mufatanye na runaka, umukunzi wawe mubonanye na runaka. Ibyo ngibyo uzamenye ko nubyumva bitazatuma ubana n'uwo mukundana. Gerageza wirinde amabwire, ugerageze wemere ibyo ubwiwe n'umukunzi wawe. Ibyo ngibyo bizagufasha kuba uwo mukundana muzagerana ku mubano wanyu wa nyuma, ari wo gushyingiranwa, mukabyarana hungu na kobwa. Uru rukundo rushingiye ku mabwire biragoye cyane kurwubakiramo, mu gihe mbere yo gushaka ukuri k'umukunzi wawe wumva ibyo ubwiwe n'abandi, cyane ko ukuri k'umuntu ari ubwe ukwitangira. Ibi bigaragaza ko nta cyizere na gito umufitiye, kandi kubana n'umuntu mutizerana biragatsindwa. Iyo ngiyo rero akaba ari impamvu ya kane ishobora kukwereka ko uwo mukundana mu rukundo rwawe mudashobora kuzabana, cyangwa se mushobora kutazashyingiranwa kubera impamvu zigera kuri enye maze kubabwira haruguru. Impamvu ya gatanu ari nayo ya nyuma ndetse yibasirwa n'abantu benshi, ugasanga bigenda bitera abantu benshi gutandukana mu rukundo rwabo, n'ubuhehesi. Guheheta bavuga ni kwa kundi ukundana n'umuntu, wahura n'undi ukabona uwo muhuye amurusha byose wabonaga ku mukunzi wawe, nawe mwakundana ukabona undi umurenze, ukabona ufite undi cyamurusha. Gutyo ugasanga mu rukundo nawe uhagaze uri gukomeza wiruka mu bakobwa cyangwa se mu basore. Ibyo nibyo bitaguheheta. Aha si abahungu gusa baheheta, n'abakobwa nuko, kuko abahungu ntibiheheta. Kuba wakubakira ku buhehesi byazatera umubano mubi cyane mu rukundo rwanyu, kuko ingeso mbi
ingeso nimbi cyane. uwo mwakundana wese wajya uhora wumva ataguhagije, bityo ukumva kubana nawe nta kigenda, ugahora ku ruzerero rwo gushaka undi umurusha cyangwa se undi umuruta. ni byinshi binarenze ibi 5 tuvuze gusa kugira ngo urukundo urimo ruzagere ku ntego yo kubana n'uwo muri kumwe. Bisaba guturiza mu rukundo urimo, mukagira intego no kwizerana cyane, maze mugasenga Imana nayo ikabashyikira ifite aho ihera. Burya baravuga ngo Imana ifasha uwifashije. Murabyumva rero, impamvu zigera kuri 5 zagufasha kukwereka ko umuntu muri mu rukundo mutazagerana ku gushyingirwa kwayo cyangwa se mutazabana. Njye ni Gabika Boss, iyi ni 116 TV. Mukomeze mukore subscribe.